Kasongo. Niwe mapapapa. Kasongo. Niwe Songa libala. mapapapa. Iyo ni indirimbo Bruce Melody na Diamond basohoye. Mbona wewo Mobali Kubera ko na bose ngai. mbafana nanjye Kasongo, nk'umuririmbyi, yeah. Mobali ndagira ngo na ngai. mbarangire ko Kasongo mbona ntimurenze umunota Songa umwe libala. mutarajya kuyishaka. Oh, yeah. Niwe mapapama. Kasongo mbona. Wahageze, ntabwo wayobye. Hano nta handi, ni kuri Mahombe Empire nk'ibisanzwe. Ngewe nitwa Mahombe, umuhungu wanyu umenyesha amakuru, bagezaho amakuru aba agezweho cyane, ashyushye cyane. Uyu munsi rero naje tujya kongera kubana nyuma y'uko mbagejeho video kandi mukanazikunda. Nyuma mumaze kubyibonera kuri akavideo kamaze gutambuka ka Theo Bose Babireba cyangwa se Uwiringiyimana Theogene. Ya, hari amakomenti menshi cyane nagiye nakira, mbona abantu benshi barimo bavuga ngo agahinda ntikica kagira mubi, nyuma y'uko Imana ikoreye Theo Bose Babireba ibintu byinshi cyane, ikamuteturura, ikamukura kure cyane. Ngira ngo mwarabyumvise mu buhamya bwe ko bashyiraga umuseke mu bivuzo bagacenca kwa nyirakuru, ngo yigeze gushyiramo acenca ubwoya bw'imbeba, imbeba irashira yose. None ayituye kuyiririmbira Pompompo ya Diamond Platnumz, Bruce Melody na Brown. Ibintu byababaje abantu benshi cyane. Rero iyi video yababaje abantu benshi cyane. Njyewe icyo nkusabye ni ukureba iyi video yose ukayirangiza udacitswe n'isegonda na rimwe, ukomeza ukareba iyi video. Mwamubonye rero, yitwa Uwiringiyimana Theogene. Muri iyi minsi ibintu arimo akora birimo birababaza abantu benshi cyane, birimo birababaza abafana be, birimo birababaza abakristo benshi. Mbese n'abo twita ngo ntabwo ari abakristo, bamwe twita ngo ni abanyamahanga, nabo birimo birababaza, kuko indirimbo ze zarakunzwe cyane, zigera hose, no mu tubari barazicurangaga. Ariko noneho aho ageze birababaje cyane. Asigaye ari kuririmbira Pompompo, akajya ku mbuga nkoranyambaga, akajya kuri TikTok akaririmba nta soni. Theo rwose Imana imusange yongere imugarure. Ibya Theo Bose Babireba binyibukije umuhanzi cyangwa se umuririmbyi witwa Safari Isaac. Safari Isaac muramuzi cyane, uriya waririmbye "Nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana." Harongera aririmba indi ndirimbo twakunze cyane yitwa "Ushimwe", "Ushimwe wa Mana we, ushimwe wakoze ibikomeye, ushimwe wampaye kukumenya, ushimwe hari benshi batakoze, ushimwe." Theo na Safari Isaac bose urebye bamaze kuba bamwe, usibye ko Safari Isaac we ibyo biteye agahinda cyane. We nigeze ndeba video arimo yihakana iby'agakiza no gukizwa, avuga ko igihe yamaze anywa icyayi na fanta yahombye, ko amasukari yaramuteye kubyimba inda, avuga ko batakibikozwa, asigaye binywera inzoga kubera yabivuyemo. Theo nawe ahageze birababaje cyane. Ngira ngo amaze iminsi mubona ama live asigaye akora kuri TikTok, atabariza umugore we, avuga ko umugore we arwaye impyiko ngo bamutabare, asaba inkunga. Ariko ibintu yakoze rwose yaduteje abanyamahanga, ibintu birababaje cyane rwose, byarababaje abantu benshi cyane. Ibi bintu ntabwo ari byo, ibintu ntabwo ari byo, nanjye byambabaje. Ngira ngo nawe reka nkubaze, wowe warebye aka kavideo ka Theo Bose Babireba aririmba gutya, ngo nkubaze se we ubibonye ute, ubyakiye ute kubona Theo Bose Babireba akora iyi video aririmba gutya, ku bantu twari dusanzwe tumenyereye umuntu w'umuririmbyi waririmbye indirimbo nyinshi cyane tukazikunda, indirimbo nyinshi cyane zikadukundisha Imana, indirimbo nyinshi cyane, nubwo abenshi bavuga ngo ni indirimbo z'amaganya, abari hari mu bigeragezo zarabafashaga. Ariko noneho aho bigeze birababaje cyane rwose, birababaje cyane. Theo Bose Babireba n'ubu siniyumvisha ko ariwe wakoze bino bintu, agatinyuka akavuga ngo iyi ndirimbo ngo niyo Diamond na Bruce Melody basohoye na Brown Guy, ngo indirimbo basohoye, ngo buri muntu wese ngo ntajyeyo ngo ayirebe, ngo kubera akavuga ati ni umuhanzi arabashyigikiye, arimo arabamamariza indirimbo ngo ntibajye kuri YouTube bayirebe. Ibi bituma abatizera Imana, batayikorera, bareba twebwe bakora Imana bakaduseka, akavuga ati bamwe byarabacanze, bageze naho bashaka gushakira mu z'isi. Ibintu ntabwo ari byo. Imana isange Theo Bose Babireba, imukomeze, imugarure. Njye namubonye rero arimo yamamaza kuri TikTok, arimo bivuga ngo abantu bagende bayirebe iyi ndirimbo, birambabaza cyane. Ariko nta kindi navuga, gusa Imana imusange nyine, imugarure mu murongo, imugarure mu murongo, imukomeze. Namwe mumusabire Theo bose babireba rwose, agaruke mu murongo neza, azabona ubugingo, kuko umuntu waririmbye ziriya ndirimbo twakunze turi benshi kuva turi abana, ntabwo nanezezwa no kuba mbona ageze ahangaha. Ndizera ko uwo ari we wese atanezezwa n'ibi bintu, kuko birababaje cyane rwose, birababaje pe, ni ukuri. Kandi ibintu ntabwo ari byo, nabirebye birambabaza cyane. Bya bindi bita hari ijambo, niba ari Petero waryanditse, ngo sinzi, ngo ni nko ngo sinzi igisimba yavuze, niba ari imbwa, kimara kurya neza kikajya ngo kikaruhukira ku byo nakwita nk'ibintu, n'ibintu biteye iseseme nyine ntapfa kuvuga. Yego, ndabakunda cyane rero, mukande subscribe, like, comment na share hano kuri Mombe Empire, mujye mugezwaho mugerwaho n'amakuru mashya agisohoka. Ndabakunda cyane rero, bye bye, ciao ciao. Ababakura Bisuigaribana batuma Gusarama nawe. Kuva kera mbabwira ngo muve ku nzoga, kunywa inzoga n'icyaha, mukananira, none dore ebelineyicanga azibaguyeho nzamwa basore we namwe mwabagabo wewe nimuzongere kunywa Henikeni kuko wemeni na yazinaemo nimuzongere no gusambana kuko mubonye ko Henikeni ariyo iri mu kazi anada siki aba bakobwa iki.